Rwana shaka ba MDR mwebwe mukoraniye kuri Stade National uyu munsi niwo kubarira mu minsi idasanzwe mwitabiriye ikoraniro muri benshi mukeye ngo mwizize ibirori bya kamarampaka ibereye u Rwanda n'ishyaka ryacu ryaganje andi bigaha u Rwanda umucyo rirukura mu bucakara bw'ingoma ya cyami na gikoronise nyuma y'imyaka irenga 18 ishyaka riharanira demokarasi muri Repubulika ripfunyitswe murabiruzi aho muri ahangaha mwirebe murebane ingoyi irumye none iracitse ingo yirumye none iracitse MDR isubiye ahagaragara abanze gupfira gushira n'urubyaro rushyigikiwe n'abandi bana b'u Rwanda bakunda demokarasi bongeye guhamiriza hamwe namwe ko bazaba indahemuka ku ishyaka ry'intwari zitabyitiriwe zitangiye u Rwanda zikarugeza kuri demokarasi MDR ishaka kurugaruramo no kurusenderezamo barwanashyaka ba MDR ntituyobewe ko imigambi dufite ifite inzitizi nyinshi zituruka ku banzi b'ukuri batihanganira ko urumuri rwamurika rwerekeza ibikorwa byabo muri iki gihe bahagurukiye gutera ibyapa abo bikanga ko babazi cyangwa ko babahishura mu byo bakora byanduza isura y'ubutegetsi n'iy'u Rwanda ubu ngubu baracacana bakwiza hose kutavuga rumwe nabo n'umutwe bihiniyemo ngo ni inkotanyi akamenyero ko mu mutwe rukumbi karabakurikiranye bakibwira ko buri munyarwanda azabumva nk'uko byari bimeze ubwato butarasandazwa n'umuyaga wavuye ku abene madame barwanashyaka ndasubiramo akamenyero ko mu mutwe rukumbi karabakurikiranye bakibwira ko buri munyarwanda azabumva nk'uko byari bimeze ubwato butarasandazwa n'umuyaga wavuye kwa bene madame abafite amatwi yo kumva nibumve cyane cyane nibumve iyo bihutira kwirengagiza ibyo bakora bakagira andi mashyaka inama zo kubahana abihutira kuvuga ko MDR ari ishyaka ry'inkotanyi nibumve kandi bazirikane MDR ni ishyaka rya rubanda ryavukanye umucyo ryakoreye mu mucyo rigendera mu mucyo MDR muteje amatwi si ishyaka ry'inkotanyi si ishyaka ry'ibyitso by'inkotanyi inkotanyi mu Rwanda nabasangiye n'ababaye inkotanyi hanze
mukomeze inkotanyi mu Rwanda nabo zishyuza ibyo zambuwe inkotanyi mu Rwanda nabatinya ko zizavuga ukuntu zafatanyije nabo kunyereza umutungo w'igihugu inkotanyi mu Rwanda nabafite inyungu muri intambara iyogoje u Rwanda inkotanyi nabakomeza kujijisha abanyarwanda ngo batamenya uruhare bafite muri intambara inkotanyi nabashinzwe gucunga ibya rubanda bahunga ukuri ku bibazo by'ingutu babazwa ahubwo bakihutira gutera ubwoba abababaza mbese berekana ko uvuga ukuri k'umusumba aba asebeje aharabitse ngo asesereje inkotanyi n'abanzi ba demokarasi u Rwanda rukomara kuri revolusiyo yo muri 59 no kuri kamarampaka MDR ni ishyaka riharanira demokarasi muri repubulika koko iyo demokarasi duharanira ni yemera kandi hamya ko Rwanda ari gahutu gatwa na gatutsi umwe arapfa ntirube rukibaye u Rwanda umwe aranigwa ntirube rukiguwe neza ni demokarasi isukura ubunyarwanda ni demokarasi irengera rubanda rugufi rugufi ku mari rugufi ku bujijuke rugufi ku mahoro rushobora kugira barwana shaka ba MDR ishaka riharanira demokarasi muri repubulika byemera ko ubutegetsi ari ubwa rubanda ko bugomba kugengwa na rubanda kandi ko bubereyeho rubanda ni ngombwa rero ko abategeko bagira ijambo ku mitekere y'igihugu n'ibikorwa byose birebana n'imicungire y'ibya rubanda ntawe bisharirije mu bategetsi kabone nubwo baba barabagabiwe Kigali kurakazwa nuko abaturage ushinzwe cyangwa bamwe muri bo bagaragaje amafuti yawe ni ukwishinja kuri umwanzi wa demokarasi igihe wirukanka kuba wikanga ko bamenye ibibukora bibangamiye imibereho y'abaturage ushinzwe bakaba bagutamaza bagira ngo rubanda rurengerwe uba werekana ko uri umuswa waritswemo na gihake gituma uhora utura abakurusha umutungo uba werekana igihe wirukanka kuba wikanga ko bamenye ibibi ukora bibangamiye imibereho y'abaturage ushinzwe bakaba bagutamaza bagira ngo rubanda rurengerwe uba werekana ko uri umuswa waritswemo na gihake gituma uhora utura abakurusha umutungo ugira ngo nibaryoherwa bagukomeze ku mwanya ukomeze uzane
Icyo gihe Icyo gihe Icyo gihe uri igisambo uri umwanzi wa demokarasi MDR ntizakwihanganira izakurwanya Icyo gihe uri igisambo umwanzi wa demokarasi MDR ntizakwihanganira izakurwanya mpaka iguhiritse birazwi kw'abakozi benshi birazwi kw'abakozi benshi binubira ko hariho abahabwa imirimo badashoboye mu bwenge no mu mitima ngo bakayikesha ko bazi guhakwa no gucacura ndetse ko bamwe muri bo babazi no gutura ingo zabo MDR izagira uko ishoboye ngo Kigali yibonemo abanyamurava bashobora gukorera rubanda badasahuriye kugwiriza aho bari no kujyana iyo baturutse harabatumvise MDR izagira uko ishoboye ngo Kigali yibonemo abanyamurava bashobora gukorera rubanda badasahuriye kugwiriza aho bari no kujyana iyo baturutse demokarasi duharanira ijyana n'ubutabera abafunzwe bazira karengane na munyangire ni benshi umutegetsi wica agakiza ntabereye demokarasi MDR muri Kigali no mu Rwanda iharugurukiye kurwanya igitugu kiranga benshi mu bategetsi bo muri aka karere ubutabera buri mu ntego za MDR tuzabuharanira umunyarwanda ashira impumu zimuziberanyije cyane cyane muri iyi myaka igihugu cyongeye guhemberwa mu ubuhake igihe cyo kugira ngo abagabo bararya imbwa zikishyura kirajyana n'iyi ngoma igihe cyo kugira ngo abagabo bararya imbwa zikishyura kirajyana n'iyi ngoma ubwo abo bariye basigaye babunza imitima revolusiyo yo muri 59 yaje ikuraho akarengane ariko ubu abantu bararengana nk'aho itabayeho tuributsa ko atari demokarasi kubona udashoboye umurimo awuhabwa cyangwa awugumishwaho si byiza ko umuntu ananirwa ubuprefe cyangwa ubusuprefe akagororerwa urwego rusumbyeho nka bya bindi byavuzwe ku ngoma ya cyami aho umutware yananirwaga agahabwa ku mucamanza nguko kwica igihugu abadutegeka nibadukize abategetsi barangwa n'umururumba wo gukayirana kandi ari bo bafite byinshi abumva nabi y'imvugo ahubwo nibayishime nibibuka ko iyo
umwami Rudahigwa n'abashefu be bemera gukosora ibyo rubanda bagayaga ku butegetsi bwabo aho kwibasira guhiga no gutsemba abo rubanda rwavugiragamo ubu ntibaba barageze aho revolisiyo yabagejeje wahitamo kandi kugambanira demokrasi ngo agiye guhihibikanywa no guhiga uwamubwiye icyo atekereza kwa ari ukuri n'akazi ke amenye gusa ko MDR byanze bikunze izasubiza demokrasi muri Repubulika y'u Rwanda umuhutu umututsi umutwa bazubaka igihugu cyabo bubaha umuntu wese n'uburenganzira bwe kandi bubahana batekereza hamwe kandi bafatira hamwe ibyemezo ngo abana b'u Rwanda babane mu mahoro batagira uwo bemerera kongera kubapfukirana bazubaka u Rwanda rwacu nibatongera kwemera ko umuntu yigira cyangwa agirwa imana nibatongera kwemera ko umutetsi yiyitiranya n'igihugu no kwigiranya ibintu byose bazubaka uru Rwanda nibasezerera ubwami n'ubwiru mu Rwanda amategeko azwi akagenga bose utayakurikije uwo ari we wese agahanwa nibakomeza gushingira ubutegetsi bw'u Rwanda kuri demokarasi nyayo ruzubakwa nibatagira uwo bemerera kongera kwikubira ishema ry'umunyarwanda n'iry'igihugu u Rwanda ruzubakwa ruzaba rushya impirimbanyi za demokarasi zeretse rubanda inzira iha umunyarwanda wese kwizihirwa mu Rwanda rwe iyo nzira ni ya demokarasi twiyemeje kubumbatira muri Repubulika bashinze barwanashyaka ba MDR muri Kigali namwe mwese muri hano ndabwira n'abakunzi ba demokarasi baje hano umuseke urakitse umwijima urihinze izuba ryavuye demokarasi itashye mu Rwanda ni mukanguke mureke imirase y'izuba rya demokarasi bagereho rya demokarasi ibagereho ibagarukeho mususuruke mushire ubwoba mushire ubwoba nkuko mu burugumestre wo muri rushashi aherutse kubushira burugumestre munyandamutsa Vicente wa komini rushashi yashize ubwoba afata ikaramu n'imashini maze kuwa 15 z'uku kwa 1991 yandikira prefe wa prefetura ya Kigali muri aya magambo impamvu gusezera muri MRND Bwana prefe muribuka ko mu nama mwari mwatumiyemo ba burugumestre n'abandi mwashakaga ko bashyigikira MRND mwadusabye ko ababyiyemeje abandikira
bamenyesha ko ari abarwanashyaka ba MLND. Nahise rero mbandikira mbagaragariza ko ndi umurwanashyaka wa MLND kugira ngo ntazavaho mbizira. Ubu rero igitumye mbandikira ni ukugira ngo mbamenyeshe ko ntakiri mu ishyaka ryanyu, kuko amakosa menshi abategetsi bamwe ba MLND bakora yatumye nshira ubwoba. Mpitamo gukurikiza ukuri ngashyigikira demokarasi. Ibyo nenga MLND n'abategetsi bamwe bayo ni byinshi, ariko ndavuga ibiri by'ingenzi: kwikanyiza n'igitugu. Niba koko MLND n'abategetsi bamwe bayo ishaka demokarasi, nivuge amatwara yayo nk'uko andi mashyaka abikora, maze abaturage bihitiremo ntaterabwoba. Muribuka ko mu nama ya MLND yabereye ku Rushashi, umutegetsi umwe yabajije abaturage ngo ninde utajya muri MLND yashinzwe na nyakubahwa General Major Juvenal Habyarimana, Perezida wa Repubulika, ngo ninde utajya muri MLND irimo abantu b'abagabo nka ministri, icyo gihe hari haje babiri, ngo nka prefe, ngo nk'abadepite babiri bari bahari, ngo nka burugumesitiri wabo n'abakonseye. Mwibuke ko umuturage yamusubije ngo keretse ushaka gupfa. Ministri akabishyigikira. Ibyo bintu rero byanyibukije ko hari abategetsi birirwa babaririza imyifatire ya ba burugumesitiri ngo bamenye abadashyigikiye MLND, birambabaza. Mbona ko nanjye mbaye nk'abo bose, byaba ari uguhotora demokarasi. Umenya hari abategetsi twese tubaye dutyo MLND igatsinda, abagiye mu yandi mashyaka twabamwaza bagakangarana bakicuza bakayavamo tukaba dusubiye inyuma. Niba rero MLND ishaka ko nyisubiramo, izakosora izo nenge, naho ubundi ubusinkiboshye nshobora kwiyandikisha mu ishyaka nshatse, ariko nzabanza nshishoze. Ndizera ko tutazabipfa. Muzihanganire n'abandi batazavuga rumwe namwe, ngiyo demokarasi dushaka. Mbifurije ubufatanye bwiza mu mizamukire y'abo dushinzwe, kandi mbijeje ko nta shyaka nzabangamira mu mirimo nshinzwe. Burugumesitiri wa Komini Rushashi, Munyandamutsa Bisende. Bimenyeshejwe nyakubahwa Perezida Fondateri wa MLND, nyakubahwa Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu n'Amajyambere ya Komini, MDR, PSD, PDC, PN n'Imvaho. Namwe rero, namwe barwanashyaka, namwe inshuti za demokarasi,
nimushire ubwoba bumaze kuremaza kubaremaza kugeza aho mwisunga abakwena mufite abatabazi wanyu basogokuruza banyu bahanganye n'ingoma ya cyami bayibiza icyuya none abuzukuru babo barumva injangwe imyigiye bakihinda nimukanguke mushire ubwoba yego kimwe n'abandi banyarwanda ubutetsi bw'igitugu u Rwanda rumaranye imyaka irenga 18 bwarabakanze murushaho namwe kwikanga ariko noneho nimwibuke ko ntagahora gahanze u Rwanda rwarabeshwe rurabukwa rwambuwe demokarasi yaharaniwe ikatsindirwa na rubanda muri kamarampaka iyi myaka igihugu cyahinduwemo repubulika ya kabiri ihaye abanyarwanda isomo bamenye ko ubumwe ari karabadusangire kandi ko ugiye kera yambara inkanda y'inka yamwicaga Banyakigali ngari MDR mwakiriye kandi mwakiriye mukayoboka ije kubafasha guhangana n'ingoma y'ikinyoma cyoretse u Rwanda ije kubafasha guhangana n'iterabwoba n'igitugu tukabitsinda banyamuhamba babona bagahabwa umwanya wo kwicuza u Rwanda bashavuje rukabagirira imbabazi zizira guhora abere rukokoma izarushaho kubeza u Rwanda rukeneye ukuri ukuri gutuma abanyarwanda bemera ko nta migambi yo kubacurama inkumbi ukuri gutuma bemera ko ntabahagurukiye kwemeza abategetsi babifitiye ububasha kwirukana abakozi bari muri MDR ngo noneho abasakuza bazasakurize rimwe ukuri kutwizeza ko nta mishyikirano igiranwa n'inkotanyi rwihishwa mu Burayi mu gihe tubwirwa ko imishyikirano ikoreshwa n'umukuru wa Zaire izakomeza abanyarwanda bakeneye ukuri kutwizeza ko nta mishyikirano igiranwa n'inkotanyi rwihishwa mu Burayi mu gihe tubwirwa ko imishyikirano ikoreshwa n'umukuru wa Zaire izakomeza abategetsi nibavuge ukuri abanyarwanda bibonere ibisubizo nyabyo ku bibazo bikomeje kubabuza amahoro abanyarwanda barashaka ntibifuza gusa barashaka ukuri gutuma twemera ko nta bwiru leta y'u Rwanda ikoreramo ku itariki ya mbere kanama 2023 abanyarwanda n'abanyarwandakazi babwiwe aya magambo n'uwari umaze guhirika ubutegetsi bwa repubulika bwari buyobowe na perezida Gregory Kayibanda yagize ati twanze ukwikanyiza kw'akarere kamwe kihaye gukandagira abahandi nk'aho nta gaciro bagira mwiyiziye ndakomeza mwiyiziye namwe si amagambo yanjye
abari intumwa z'u Rwanda mu mahanga, abakozi ba leta n'ab'amasosiyete ya leta aho baturukaga. Ikivandimwe gisenya cyari kimaze kwinjira mu mirimo yose. Twanze akarengane mu bana b'u Rwanda, twanze ubwikubire bw'abamwe. Ibyiza bya revolusiyo yacu yo muri 59 byari bimaze kumirwa n'inzangano na kivandimwe n'ikundwakaza ry'akarere kamwe ku Rwanda. Mbe Banyarwanda barwanashyaka ba MDR, hari uwagira icyo agerekaho? Niba ari uko byari bimeze, bikaba byarabaye urwitwazo rwo guhirika ubutegetsi. Ibiriho ubu ngubu kuki birakaza ababikora iyo bivuzwe? Aho none abategetsi bakuru ba Repubulika n'ababariraho ntibaba bagikeka ko u Rwanda ruzakomeza kwihanganira mu nyangire, muhati igicumuro, ubusambo, ubwikanyize, irondakazu n'irondakarere bigizemo ibirangirire. Nibareke kwibeshya. Umunzani wa demokarasi uzabishyuza ibyo bihaye bitaragenwe n'ubutegetsi rubandi ifiteho ijambo. Barwanashyaka ba MDR n'abayikunda kuko bakunda demokarasi, igihe kirageze impirimbanyi za demokarasi zose nizikomeze kwiyumvisha no kumvisha Abanyarwanda ko ubu ngubu ari igihe cyo gushira ubwoba. Ni igihe cyo gusezerera ingoma y'ikinyoma kimaze kuzahaza igihugu cyacu. Ni igihe cyo kuva mu mwijima tukamagana ku mugaragaro abifashisha ubutegetsi bagahindura umunyarwanda n'umunyarwandakazi ibikoresho byabo. Ni igihe cyo kugaragariza ingoma ya cyami yimitswe nanone muri uru Rwanda ko MDR yiyemeje guca ubugome n'urugomo mu butegetsi no mu Banyarwanda rubanda, imigirire icumba ubwicanyi icike mu Rwanda, ubutabera buhabwa umwanya, amagara ntazongere kugurwa amagana. Nimwemere kandi mwerure, duharanire demokarasi ishingiye ku kuri guca muziko ntigushye. Duhangane n'iterabwoba ryeze mu Rwanda rishyigikiwe n'igitugu, kandi turitsinde nk'uko runari yatsinzwe muri Kamarampaka. Amagambo akurikiyeho yavuzwe bamwe bagira ngo umuntu yavuze ariyanga. Sukwiyanga nuko icyo umuntu yemeye kandi yiyemeje agifatanyije n'abandi atakirekura kabone nubwo yakizira. Demokarasi rero yageze mu Rwanda hagombye ibitambo kugira ngo imirwe muri iyi myaka hagombye ibitambo kugira ngo demokarasi igaruke mu Rwanda, tugomba guhangana n'abayitwambuye. Byaba ngombwa barwanashyaka tucyemera natwe tukaba ibitambo.
tukaba ibitambo ariko ariko abana bacu bakazabaho nk'abantu batongeye kuzagirwa ibintu MDR nishikame rero nimushikame muri benshi muri beza mufite ingufu mushyigikiwe n'urubyiruko MDR nishikame izira gusubira inyuma ukuri kwayo n'ubutwari byayo nibibere abanyarwanda bose urumuri ijambo muri uru Rwanda ntirizongere kuba ibyumwe rizahore ari rya rubanda ndabashimiye mumwongera amasi mumuhe n'impundu nyuma ya Dr. Murego Donati tugiye